Njye ngatekereza nkavuga nti ibingibi dukora ibingibi dukora ama freedom speech kubwira abantu ati muramenye ibyo mugiyemo gute abana 400 bajya gupfira ibintu tumaze imyaka ingahe tubikora freedom speech gute byaba option yo kugira ngo niba nta mirimo ufite uje gupfira umuntu utazi n'icyo uri murarwanira imirambo iruzuye mu misozi Masisi ntago ari abanyekongo ba Kongo n'abana n'aba babyeyi bo mu Rwanda bababwiye ngo ntibarire nta biriyo bihari basize abana batoye b'impinja barangije gukora ubukwe ngo babaye abasuriye tena ngo bagiye kurwanira ikise bagiye kurwandira nde iyihe ntego Kongo yigeze itera u Rwanda abana 100 barapfa ngenda basabye ikintu kimwe buri muntu wese buri mubyeyi wese kandi iyi kampanye turayitangiye buri mubyeyi wese wo mu Rwanda yabuze umwana wiwe twandika amazina yabo kugira ngo mwumve ikintu ibintu bikomeye uyu mugabo ntago yongera kwica abana bacu twegwe nk'inkotanyi ntago twagiye kurwanira Kagame nta nubwo rwigema yatubwiye ngo tujye kumurwanira uyu mugabo arica abana bacu nkande barapfira iki abanyekongo bari hano bavuga ikinyarwanda mwibuke yuko hari population peuple y'abanyarwanda yapfushije abana guhera muri 96 kugera kuri uyu munota uyu mugabo arimo aratwicira abana kandi turabyamaganye abantu bose bari muri RDF guhera ku bakomandazi kugera kuri koruto niba tutarakaye bihagije turimbwa imisega ibingibi ntago abana nipaka banze kuyifungura kugira ngo abana basi nibura bahambi wabo urumva icyo ari igihugu ujya gupfira wowe ibitero biruzuye mwebwe mwicaye hano nko muravuga mujye kureba muri biriya bitaro byose byo mu Rwanda imvune n'inkomere zuzuyemo z'abana bato bafite imyaka 22 cyangwa 20 none mwe muravuga politiki ubuse harimo politiki irimo genda babwiza ukuri niba tudahagurutse nzapfa mpagaze kuko inyungu z'umutekano twese zitugeraho ntabwo ari biraka mutwima kuri twebwe gengira imana rwose intambara zaza kuko zishize bansezerera nyine nata ariko twaranavuze ngo ibyo biraka tuzajya tubirangiriza hirya iyo ngiyo hano u Rwanda ni ruto ntabwo twashyiramo ibisasu hirya iyo kuko bafite ibihugu binini bibazo byacu tukabirangiriza kandi abamotari nta kibazo bibateye ariko nimushaka ko tutangirira mu Kigali sinzi rebero jari hehe ubwo ni nko kurwanira muri saro yawe hari umwana dushobora kumugwira hari umugore dushobora kumuhirimira hari televiziyo mujye mudusengera nk'ingabo ibiraka byacu tubirangiriza iyo ngiyo kandi mubisenge nabi hari igihe njya mbona aho twagiye basenga mana yacu rwose udutsindira intambara ku mutima nkavuga ni mana yanjye iri sengesho nturyumve kuko jyawe intambara ndazikeneye ariko hirya iyo ngiyo none se mudacumura w'imyaka 70 aracyarwana jyewe wa 50 nataha oya nkeneye ko duhurira iyo ngiyo ibibazo byacu tukabirangiriza iyo ngiyo
ariko atari hano hafi kandi kujya biroroshye dufite Rwanda Air ntabwo tukigenda n'amaguru ubundi twaruhaga tugenza amaguru cyagiye gukituruta ubundi n'inshuro 89 tukakigenda amezi 9 twa tugeze aho gihana umupaka n'ikindi amezi 9 ariko ubu Rwanda Air hakamanuka twe tukarangiza ikiraka tukagaruka twibyinira insinzi Izarayo nizo ngufu z'igihugu cyanyu niyo mahirwe igihugu cyanyu gitanga kugira ngo ariko mugire umutekano rwose nimukagiye mujya gushushwa n'ubusa ubwabo bantu intambara zasigaye kwikora na buhanga YouTube n'ibindi nk'ibyo We are not going to be a ground where you just dump people you are persecuting in broad daylight The M23 needs to stop fighting. They should even withdraw to an extent as ordered by the region. They won't withdraw to Rwanda ever because they don't belong there. Withdraw of M23 to whatever point you want them to withdraw to is not an end in itself. It does not provide a solution. Trying to empty Congo of these Tutsis and throwing them across the border has to stop. We are not going to be a ground where you just dump people you are persecuting in broad daylight. Radio umwe uyu munsi turi kwa gatatu tariki 18 z'ukwezi kwa 10 mwaka 2023 tukaba tuje muri za gahunda za radio umwe aho tugumye gukurikirana umutekano mu karere k'ibiyaga bigari cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo aho turimo gukurikirana ziriya ntambara zirimo zigenda zihindura isura aho wazalendo bahinduye isura y'intambara bikaba birimo bigaragara ko rwose Congo irimo yinjira mu bihe by'insinzi kubera ko turimo tubona yuko wazalendo bahimba intambara wazalendo ikaba itumye inama y'umutekano akanama k'umutekano Security Council muri UN kemeje ko kemeye ubusabe bwa FARD bwa Congo ko MONUSCO igomba kugenda kubera ko Congo ubwayo noneho imaze kugira igisirikare ndetse n'abaturage bakiri inyuma bazicungira umutekano Ibi byose bikaba bitewe n'izi mpinduka zatewe na wazalendo ko wazalendo wavuga ko bamaze gufata amasisi hafi ya yose ntabwo yabibeshye n'izi za rucuro urimo yabona ko bazalendo bafite gahunda ndende kuko uburyo mu minsi mike cyane nazabonaga n'abazaba bazivanyemo izi byo bikaba bigaragara ko ukwishyira hamwe kw'abaturage bo mu burasirazuba bwa Congo bakishakamo abasore bagomba kudefanda gakondo yabo nibyo bigejeje kuri iyi nsinzi igihugu cya Congo aho MONUSCO ariyo buriya iteza amakara kagari igomba kugenda noneho abana ba Congo bakaba ari bo bishakira umutekano ibintu musubire inyuma mwibuke umuntu bita Patrick Lumumba yigeze kuvuga niwe wavuze ati amateka ya Congo azandikirwa muri Congo hagazandikirwa mu Bubiligi hagazandikirwa i Kigali n'ibyo Kagame yashakaga ko amakontra yose cyangwa ibiki byose nta n'umwe ushobora kuyasinya batanje kujya kubaza Kigali ibi byose rero niho Patrick Lumumba buriya yarebye ko akavuga ati murashobora n'ubusa uyu munsi mushobora kunyanyasa abakongomani ariko amateka y'abakongomani azandikirwa muri Congo n'abakongomani ibi bintu cyo bishatse kuvuga rero urabona ko turagiye bagiye inyuma Felix yumva ubutumire bazalendo bishyira hamwe baravuka bibuka barashyize pression kuri UN kugeza ubwo urimo kubona ko rwose Guterres we yavuze ko ngo zirangira ingabo za Kagame M23 RDF ngo nta muntu ushobora kuzitsinda ngo zishusha imbunda zikomeye n'ubuhanga ngo bariya ba MONUSCO ariko ukabona abantu b'abakobwa b'abazalendo bari mu ndakira bafite za mashini gani
Anja nibaza abanyarwanda abanyarwandakazi mutekereza icyo mubonye abana b'abakobwa hari za rugari hari za masisi za yose baraye mu nda kina mashini gani bategereje ba bahungu ba Kagame bashaka kujya ngo rubaya gucukura kota ngo bashyire ba Brigitte kwereka ko mu by'ukuri nk'uko Alpha Blonde yabivuze ngo l'ennemi de l'Afrique sont sur les Africains nta kintu yigeze abeshyaho umwanzi w'abanyafurika n'abanyafurika Kagame buriya mu mwanzi w'abanyafurika kubera yuko arwana intambara zaba imperialiste kugira ngo abageze ku mutungo wa Congo ibi byose mugomba kubibona hakaba abantu bakeya b'intore baryaho barangiza bakababishyiramo ko ari ibintu bya patriotisme ariko mu by'ukuri ntabwo ukunda igihugu ariko usenya ibindi bihugu mu by'ukuri ntawe butaniye n'abandi bakoloni bakoronije Afurika karo tugako tukaraba duti coup de chapeau wazalendo mu kazi bamaze gukora urabona ko birimo gutuma na Congo igira diplomasi ishyitse urabona ko byahaye umwanya FIDES nayo kwitegura kugira ngo itegure urugamba ibyo byose ni biragaragara cyane nubwo mu ntangiriro ibihugu by'Uburayi byatangiye kuvuga ngo wazalendo ngo ni milise n'iki ariko kumwe kababwira ati muri Ukraine abaturage babirwanaho ariko muri Congo birwanyeho biba ikibazo ibyo ntimutinyeho nuko buriya bariya ba imperialiste na bya bisambo bikorana na Kagame byarirangije kubona ko intambara ihinduye isura kuko intambara yinjiye mu baturage ntushobora kuyitsinda nta muntu n'umwe wigeze gutsinda intambara zirimo abaturage Nyamika bagiye muri Vietnam n'ibikoresho bishoboka ibyo byose ariko abaturage barayirwanye reba no muri Congo naho Kagame yajyanye ibishoboka byose arimo arakubitwa inshuro na bazalendo abasivile juste biyemeje kuhaguruka bati tugiye kurwanira igihugu kurwanira gakondo yacu ibi rero akaba ari ibintu mu by'ukuri abantu bakagombye gutekerezaho kubona Kagame n'agatsiko bagejeje u Rwanda mu izi ntambara kugeza ubwo turimo kubona abana b'abakobwa bari mu ndake bategereje umwanzi ariwe RDF ibi bintu mu bitekerezaho cyane nongeye mbisubiremo aba bana bose ubona bazalendo nta n'umwe utaragizweho ingaruka n'izi ntambara za Kagame na RDF abo bana rero bafite impamvu zo kuba bazalendo kandi ukabona ko igihugu cya Congo bakibeshyeho namuse mpamvu ivuga nti buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma yahitsinda arwana yahitsinda akaba marishari yahitsindwa agapfukama agasaba imbabazi mu ntambara Kagame uburyo yari yayipanze ntabwo nkeka ko yigeze atekereza ko hari aho azahurira na bazalendo ariko uko kugumya agumya asunika Congo nibyo byaje kubyara bazalendo none nibo babyaye igisubizo cya Congo hari ikindi banyarwanda sindi bamwe babimenye ngaku turimo tuvugana amakuru dufite nuko hari abasirikare bagera ku 10,000 bari ikisangane barimo gufata indege destination Igoma bose nta kibazanye baje kuramforsa wazalendo no kuokipa ibice bazondo barangije gufata ibyo byose birakwereka ko bimwe Chiwewe yavuze ejo bundi yuko bafite 25 bigomba kuza mu mirongo y'urugamba kurangiza ikibazo cya Kagame na RDF ibi byose urabona ko Congo ibihagazemo neza kandi ibyo barimo kuvuga babikora abo basirikare baratangira kugera mu karere k'imirwano uhereye iyo hashize ikaba byo turimo kubereka ko mu by'ukuri intambara urimo urabona ko umuntu bita Faci afite determination kandi icyo ashaka kukirangiza abari barabeshye ko Kagame na RDF ngo ari ibitangaza biba byose wazalendo berekanye ko birya byose bababeshyaga ni kwa kundi ba mediatize ibintu ubundi bagafata Congo bakayibuza kugura intwaro ubundi bagafata mu bayobozi bakabaha izo za ruswa bakabigarurira ubundi barangiza ngo Congo nta buyobozi ngo Congo nta gisirikare uyu munsi wa nta wakongera kubivuga kubera yuko turebye perte iri mu gisirikare cy'u Rwanda aho barimo kuvuga ko mu minsi 12 ishize y'urugamba rwa RDF M23 na bazalendo bamaze kugwamo
kuri kote ya RDF M23 abarenga 1720 abarenga 2500 bakaba bamaze gukomereka naho abagera kuri 1022 bakaba baraburi birengero porte disparu cyangwa missing in action. Ibyo se n'era kwereka ko iyi ntambara y'iminsi 11 ishize ikintu RDF yahuye n'uruva gusenya RDF 23 barakubititse cyane ku buryo harimo perte nyinshi cyane. Ariko ibyo twatumye tubivuga tuti se kwirimo kuba nta ntambara iraba fayde zitarinjiramo bitarazamo bya bikoreshwa batari babona bizagenda gute? Byose ni intambara gukomeza gukurikirana ariko mu by'ukuri birimo biragenda byipanga. Niba urimo kubona ko Congo isaba EAC ko igomba kuzaba yagiye ku itariki 8 z'ukwa 12 ubwo dusigaje hafi y'umwe ukwezi n'igice gusa, none ukabona muri Security Council UN yemeje ko MONUSCO nayo igomba kugenda, Congo rero n'abana bayo bagomba kwicungira umutekano bakishakira umutekano nk'uko uriya chef d'état major cyo yavuze ati dufite bataille dufite division 15 zigiye kujya mu mirongo y'urugamba kurangiza ikibazo cya Kagame na RDF ini fois pour toutes. Ibintu rero banyarwanda nyarwandakazi ngira ngo mwacecetse gusa ubwo buraho ngaho nimwemo kuvuga ariko ngira ngo kubaza iby'intambara bazi icyo bivuze. Umugabo akubwira ati ndimo ndategura 50,000 bigiye kuza biza bisanga ibindi zutazi umubare kuko umubare w'abaza rero ntawuzi kandi wiyongera amanywa ku manywa. Abana barimo barazamuka bava mu turere dutandukanye baza gutera inkunga bagenzi babo bikwereka ko ino ntambara nk'uko tubivuga Kagame nayambwiye kuva kera ni pra yawe yaguye mu mazi isomeka kubera ko yashushanyijwe n'umuntu w'umuswa kabarebe. Nahoze mbiteramo ikintu kimeze nk'urwenya ariko mba ntanga mesaje ntako Kagame ntiwakwirukanye kabarebe kugira inama utazasewa aho byari mu mezi 12 ashize ariko ntibumvishe ibyo nababwiraga kakanya ibyo nababwiye byose birimo birasohora bikwereka ko mu by'ukuri aya ni amateka twakomeje kugenda twandika tubwira abanyarwanda tubabwira ngo banyarwanda banyarwandakazi mufite ikibazo dufite ikibazo abiringiye Kagame kwakundeva ngo biringire impume mu nzu bwacyo gutamaza Kagame na bakabarebe izi ntambara ni zabo aho babyazamo za miliyari akohereza abana ba rubanda kugwiriya kakanya abasuriye turimo kugwa hariya abariye tuna amakapiteni amakoroni n'amajoro bamaze kuba benshi mu Rwanda. Ndakumenyesha ko hari imiryango yabujijwe kurira ishobora kurira ntizapfe nabonye n'abana babo barimo barwana intambara za Kagame n'aba imperialist bafatanya kwiba imitungo ya Congo ariko bagashaka kuzimuramo za ntambara ngo za gitutsi ariko twese turabizi ko ba mafia za mid corporation companies n'aba imperialist burigihe bashaka gukoresha ba nyamuke kugira ngo babakorereho bridge ituma bajya gusahura imitungo y'Abanyafurika. Ibi byose bakabona ko abakongomani bisobanukiwe bakamenya ko ibibahuza ari byinshi kurusha ibibatanya ariyo mpamvu n'abaza rero bose kera baragoranaga ntibumvikanaga ariko hageze kurwanya umwanzi nimo murabona uko bimeze. Mankeka ko rero abanyarwanda niho mvuga ngo mutekereze ibintu birimo birakomera birimo birekereza amazi ntambara Kagame ashobora kuba yifuza ngo sinzagende njyenyine ariko abanyarwanda ba general ba colonel ba major na ba capitaine muri tayari muri ino ntambara niba mukubitwa na bazarendo ku iki gipimo fayde se ninjamo bizagenda gute? Ibyo birimo birekana ko mu by'ukuri iyi ntambara igatangira ntabwo nta analyse bisaba ko ubutegetsi bwa Kagame na bakabarebe aba Mubarak buzaburangiye kandi njye nkunda kuvuga ngo Kagame azaba intwari Mubarak azaba intwari Kagame azaba intwari bamwe bari bose bazaba intwari bagume ku rugamba izayobaje cyane bafata indege bakagenda ariko icyo nzi cyo intambara isigaje iminsi mike cyane kandi izaba mbi cyane. Abanyarwanda muracecetse numva bamurikira ibivugwa mu Rwanda buri munsi baracecetse bari aho ngaho baguye mu kantu nta n'umuvuga ku munsi bazumva bombe bazavuga
aho tuba twavuga ngo Abanyarwanda, ibi ni ibintu bibabaje cyane kubona twaragize igihugu kitagira abadepite bavugira rubanda, tukagira abasenateri batavugira rubanda. Ibi byose bikaba bigaruka bigaterwa no kugira cya gihugu kiyobowe kinyeshyamba, abantu bafashe igihugu ariko ntibigire bamenya ko bafashe igihugu, bakagumya kuyobora nk'aho bari mu ishyamba kirebelio. Ariko ibi byose ubona aho birangiriye, akwa do bon byo gukorera byiza ariko bikazarangira nabi. Mwarubatse no kubaka, ntabwo ushobora kubaka, ntushobora kugira ibintu n'umutekano udafite amahoro. Ibi byose rero niho bigaruka, twavuga ngo Abanyarwanda nibona akazi. Niyo mpamvu ubona twe twiyemeje kuvuga ngo urugamba tuzarwana kandi tuzarutsinda, kandi abo bose badashaka kumva duhora buri munsi tubivuga. Hari abazavuga ngo twagize ubwoba, ariko Abanyarwanda mwigize umuntu aho abajenerali bagira ubwoba. Umuntu agiye kugira ku ipeti rya jenerali gute ari umunyabwoba? Abo mpera mvuga ngo ubundi ari amapeti bayahabwa nande? Umuntu agiye kuba ku ntare gute ari umunyabwoba? Dushobora kwempoza cyangwa ushobora guhakanira kamanda in chief wawe ko meseje kujyanamo ari ubwiyaruza? Ibi byose rero bikaba ari ibibazo turimo kugenda tureba. Aho navuze ngo wazarendo baje ari abaje kugamburuza bya bipindi Kagame arabeshya Abanyarwanda ngo ni ibitangaza abana babo bavuga umuti, none ukaba ubona generali arimo arakubitwa n'abasivile. Ingabo za FARDC ntabwo zari zaza kwa Afurika, ibyo bize mu Burusiya, ibyo bize muri Israel, ibyo bize muri Egypt, ibyo bize muri za Brazil na Cambodia, ntabwo bari baza kubyerekana. Wazalendo abana bo mu makaritsiye hariya barimo barajifra RDF iriya gutubeshya mu myenda mishyashya, barimo bapofominga hariya, ariko barimo barabona Wazalendo imitima ikabakuka. Ibi bikwereka ko mu by'ukuri intambara bayinjiyemo badafite icyerekezo. Twari babwiye bati mwebwe nuko muri muri opozisiyo, ariko ibi byose mugaruke mvuge ngo Munyarwanda, Munyarwandakazi, wakomeje kumva izi ntangamarara twakomeje gutanga, ariko mugaceceka mumenye ko igihe kirimo cyegereza. Yankunda kuvuga ngo Kagame na FPR, nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza. Namwe mwese muceceka muri mu myanya ifata ibyemezo, hari ibyo muzabazwa. Igihugu mu kijyanya akanya urebye abana mu bagwa muri ziriya ntambara, they don't deserve it. Bari abana bafite imiryango, bafite abagore, bafite impinja bagiye basiga, ariko ngo babajyanye mu ntambara ngo za operasiyo Rudahigwa. Operasiyo Rudahigwa ari burya nibwo bajyaga baririmba, umuntu yaririmbye ngo Matati niwe yaririmbye ngo azarya duke aryame kare, burya bike birimo amahoro, bishobora gutanga amahoro. Ariko ibi byose akaba abona ko mu by'ukuri twagize umuntu ureba hafi kandi ni mu gihe, kuko twagize ikibazo cyo kuba dufite amasini ya ofisazi bose b'abanyabwoba b'abakabadi. Ariyo mpamvu bavuga ngo igihugu barakishe, kandi ibi byose haracyari inzira yo kuba byakemukamo batarinze gusenya igihugu. Yabimaze kise gusenya ibyubatse kuko abanyeka ko rero ibi turimo tureba no kuri mugenda byipanga. Kongo yatangiye kugeza abasirikare mirongo y'urugamba, bimwe chef de tamaroco yababwiye bagomba kuza gutangiza ruriya rugamba, birimo biragaragara cyane. Kandi ibi byose Abanyarwanda mukarangara gake, mukagumya guteceka gutya, intambara izabasanga i Kigali kandi muzumirwa. Bimwe mwibeshya ngo muzazirwanira hariya mu bake, navuze ngo tuzazirwanirira ngo bafite ibihugu binini ngo twimuhanga ngo twebwe ngo televiziyo twazemewe n'abakecuru tukabagurira n'abana. Bari abana babonye barimo kubona Bazalendo bakirukanka bizagenda gute? Ese ubundi baragwanira iki? Bafite morale? Ntayo. Ariko wabonye umwana w'umuzalendo, abana b'abakobwa b'imyaka 10, 21, 22 ararara mu ndake afite mashini gani, umwana w'umukobwa avuga ati ngiye ndarara mu rugo bariya bara DF 23 baranyica n'ubundi, reka ndare mu ndake byibura nzapfe mfira igihugu. Iki kintu cya determinasiyo cy'abana b'abakongomani bumva ko bagomba gupfira igihugu kugira ngo bazakatwe amajosi. Kagame niwe yaba arwana nka Rambo, niwe yaba arwana nka Schwarzenegger,
intambara nababwiye atarayitangira ko cette fois bitazakunda kuko Kongo yabonye muri deri kandi uzashobora gukumvinka n'abakongomani byarakeye biraba narabivuze ntacyo nababwiye muta uko twamamusa amezi 14 harashize tubibereka byose byarabaye ndavuga ngo aya ni amateka tugumya twandika kuri radiyo y'ubumwe n'ahandi hose dukora ibiganiro hatazagira uwitwaza ngo ntabwo yabimenye ko twafashe umwanya uhagije wo kubereka uburyo izi ntambara za Kagame na Kabarebe harimo kwibeshya harimo n'ubucucu bwinshi kubera yuko atashoboye gufata umwanya amenya umuntu bitafashe n'iki ubwo kaba yamubwira ati ngiye hariya ndahazi nzabamaniya muri bwa bujura bwabo n'ubunyanga n'ubujanjajanja ariko icyo batamenye ni uko indyarya imana indyamirizo yakora ibyo byose kabimo bizatubireba kubona abantu Kigali rero bari aho ngaho barumiwe umuntu uko bafatiye inkota ariko mu by'ukuri nkeka ko igihe cyagombye kugera ese kuki ba muganditswe mu Rwanda utagira abazarembo kubera iki abantu babitekereze nabonye abana b'abakongomani abana b'abakobwa barimo kurasa RDF kuko ati ndaguma mu rugo RDF iranyica reka mfate mushinigane ndare hariya byibuze nzapfe ndimo kurwanira gakondo icyo kintu kirakomeye cyane iyo myumvire ifashe yazamuye abakongomani irakomeye cyane naho iwacu ngo turabyumva ariko ngo twa tutipfira banyarwanda ibimugumye mu bitekerezo kubera ko iyi ntambara irimo iraza kandi turabizi neza ko mukareba nabi bikageza ubwo ufashe azafata icyemezo intambara zabasanga i Kigali banyarwanda buri munyarwanda wese azishyura fagitire kandi buri munyarwanda wese nzi ko bizamugira ingaruka iki kintu mugumye mu gitekerezo nongere mbisubiremo Kagame na FPR azagenda ariko urwanda n'abanyarwanda bizahoraho kandi nyuma y'ibi byose Kagame na FPR rufitanye urubanza murakoze kuri radiyo umwe turabakunda cyane nk'uko bisanzwe nawe kumwe nanjye France mutuye mungu ku buyobozi bwa radiyo umwe nawe utaha